Samanda ari wa mandaranga uraba wumva makuru ni ubwigwa ahubere ingwe yigize intama. If you are a lamb, at certain moment try to be a lion, not the lion to eat up the lamb, but the lion that will in the end allow you to be the lamb that you are. Kiraho gifobagana kiraho kiki abanyarwanda muraho ni bibi kuba ndumwe muri mwebwe birambabaza.